ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza mu tubana kuri YouTube channel or menenga updating yewe basoza ni Samson ngibisanzwe niba utarakora subscribe kuri channel yikandeho ndetse ukande no kunzugera kugira ngo amakuru dusoye uje uba mu bambere ndababwira yuko iyi channel A1 niho hantu hambere A1 ukura amakuru ya mining zigiye zitandukanye kandi asobanutse neza cyane uko ibintu bikorwa A1 tutorial video nyinshi kabisa hano ziba zihari zisobanura akano kukandi. Yes. Rero niba utari muri group WhatsApp or manga update ho urimo uracikanwa cyane kuko ari amakuru tutirirwa tunyuza hano kuri YouTube ayo makuru abarimo support ama post ibintu nibyo byose tubikora kuri YouTube kuri WhatsApp group ya or manga update. Bwo rero niba utari muri iyo group icyo ukora reba muri description y'iyi video uri tubona mu link. Kubakeneye mining zose dore ni mining do. Izose ni mining harimo iyo udafite kunyandikira kuri WhatsApp or manga update ubonyemo nimero yange ukanyandikira birahagije nka guhereza link wumva wifuza ya mining ubona udafite mu hano. Yes, tugarutse kuri mining ya compound. Compound rero tuje gukora KYC. Iyi mining ya compound abantu benshi twaraye mininze ariko na makuru twajyaga tubona ariko amakuru ubu ngubu tuvugana arahari ewa naryoshye cyane kuko iyi mining izagira KYC phase ebyiri turi kumwe mu byumve mu bimenye mube munanabizi neza cyane. Nuvuga ngo phase ya mbere ubiri gukorwa utikorwa iterero murabona hano muri kuri aka screen ndi kubereka murabona hariho ngo verify your account murabibona iyi ni phase 1 turi kumwe iyi ni phase 1 no kugira ngo iri jambo ribone muri telefone yawe cyangwa se muri mining yawe nuko bisaba kuba wamaze gukora update kuri app kuri Play Store uvuga ngo urafungura application yawe uje kuri Play Store ubwo mbagira ngo mbayobore hari abantu ewana bumva ruko umuntu asobanuye akantu ku kandi rero video zanjye nicyo ziba zimaze uraza muri application yawe cyangwa se muri Play Store yawe cyangwa App Store usacinge compound ndakeka muri kuyibona kuriya mubona byanditse usacinge uze urasanga hano hariho update nubona we hariho update ngiye murabona hariho open kuko nyine namaze gukora update byarangiye wowe uraza gusanga hariho ngo update urakanda uhindure wa updating application yawe ukimara kuyapdatinga irahitiza bakwereka iri jambo gerekeye ngo verify your account singira ngo na video ibe ndende ubwo tugiye guhita turebera hamwe ibisabwa byose kugira ngo bikunde n'ubundi kugira ngo ukoreke KYC uraca kuri rino jambo ryanditseho ngo please verify your account niho duca turi kumwe baratwereka ibyo dusabwa gukora nawe babye ngo ni phase 1 ni nka phase 1 murabona yuko ni one verification tier 1 verification nuvanga ibintu basaba ibi byose bigomba kuba bivivuye bari kukubwira ko ufitemo twita nyabuneka narabibabwiye kenshi muri horo menga update nababwira n'izimbuga nkoranyabaga niba utazifite ukora mining sinzi ibintu urimo twita Telegram ndetse iyi email iyo biroroshye n'ubundi niya wowe warakoresheje ukora register na utayifite ubwo rero tugiye kurebera hamwe icara wige ewana utarutsa video ugaruka kumbaza nongera nko hari link ya video nkubwira ni reba video n'ubundi byose nabivuzemo njya kandi kose kanje kaba gasobanutse hano muri video barakubwira ngo duhere ku gace ka mbere aka gace bari kugwira ngo followers on Twitter muri kubyumva ura following compound kuri X cyangwa se kuri Twitter and retweet our pinned tweet to get verified nuvuga ngo unarebe post yawe iri pinned uyirayikinge uyikorere retweet cyangwa se repost ubu niko bisigaye byitwa ubundi ube verified turi kumwe ubwo niko gace ka mbere uruvuga ngo aha ngaha nuramuko kanzeho gwika murarebe ukuntu bagusobanurira neza ibintu ku murongo ukimara gushika ku screen kameze gutya murakabona hano barakubwira ngo follow our Twitter handle muri kubibona compound official uraba followinga turi kumwe ukore like and repost pinned post muri kubibona bakakubwira aga step ka gatatu ngo copy your Twitter link and paste it below murakumva bandi barangiza kubwira ngo click verify button below to press a process hano hantu rero abantu niho bikunda kubacangira izi verification abantu benshi twahuye nazo yaba ari muri IC abantu bayimayeninze murabizi babisaba guca mubona rwose no compound yabisabye gukora like post byose ewana ubwo rero muri iyi video ngiye kubisobanura neza kandi ku kandi unudakurikira bya bintu bya bimuma mu skipping a video ibyo nabo ndi kumwe nawe mbere ya nambere nama nkuhaye ngiyi EX yabo byakugora kujya kuri Twitter yawe kujya gusacinga ngo uyibone dore uburyo cyuhita ubona EX yabo bikoroheye turi kumwe subira inyuma uyirengagize bya KYC turi kumwe uze hano kuri kano kantu kaga form ka profile aka muri kukabona neza cyane ugakandeho
numara kugakanda ho ubwo tugiye gushaka x yabo ya nyayo twita yabo ibiri muri application yabo ugikanda ho ujyayo muri official Twitter account apana kwirugo jahandi nuvuga ngo ugura itureba ahanditse ngo help and support muri kwabona aniho wowe uri buce ugura bugiye gukora follower bugiye gufollowinga compadi ndetse unakorera iki na repost kuri kuri post yabo turi kumwe ubwo numara kwa kanda dore imbuga zabo ngizi bafiteho Instagram bafiteho Twitter bafiteho na Telegram ubwo kuko ari Twitter turi gushaka turayihitamo muri kuyibona iyi ukimara kuyikanda ho direct nta handi hantu byakwerekeza bikwerekeza muri Twitter yabo ya nyayo noneho ya indi uri official babantu munya gusacinga kuri X ushobora kujyayo ugasanga ariyo compadi account zirenga nka 20 zose kubera ko nyina abantu baraziyitirira imishinga nk'ingi barayitirira nkawe w'inkungubutsi nyine utasobanukiwe ibintu ugahita ubafollowinga uzinga ufollowinza abanyabo urabyumva nuvuga ngo ukimara kubona ko compadi wahingutse muri application yabo cyangwa se muri compadi official nkuko babitubwiye murahabona compadi official ngiyi ukimara kwahinguka mbere ya byose ngiye murabona nari narabafollowinze kera ariko wowe niba utarabafollowinga urakanda hano ubanze ukore follow turi kumwe ubwo ko ni kwa gastep ka mbere nkuko no muri application yabo hano reka ngarukeyo kugira ngo tugendane neza noneho step by step ngaruke muri application handi ho tugiye gukorera KYC nkuko hano bari kubitubwira ati follow compadi official turi kumwe video wende bendende ariko musobanukirwe neza kugira ngo ngiye nkore video y'iminota 2 ugaruka umbaza ngo hari ahantu nako nabonye uko wabigenje nayikora ari iminota 8 uyi downloading uyirebe neza wende usubire mu gende usubiramo kugira ngo utavuga ngo data zawe zashize twagiye ubwo nkuko babitubwiye compadi official biriho turi kumwe dore ngibi compadi official dore ngibi hano hataza kugira umuntu uvuga ngo niyabibonye turi kumwe ndetse ubu tuvugana barafollowingwa n'abantu 12,000 birenga turi kumwe ukimara gushika hano twibuka ga step ka kabiri bari kukubwira ngo like and retweet pinned post akase ko gace ka kabiri ubwo tugiye gukora like ndetse tunakore repost kuri pinned post yabo pinned post rero dore ngiyi ibintu byose babiho biri ku murongo turi kumwe dore ngiyi pinned post bari kubikubwira dore ngiyi byanditseho ni post yo ku itariki 7 z'ukwezi kwa kangahe kwa 4 muri kubyumva iyi post ubu tuvugana n'iyi pinned wowe ushobora kuza kujyaho wenda bayihinduye ariko uraza kuba ubibona ko post iri pinned uraba nawe ubibona neza cyane ubwo icyo ukora urascrollinga uzamure ubwo tugiye kuri iyi post batwisabiye iyi ngiyi ni ibibanza hejuru iyo bayigize pinned iba iyi post ibanza kuri kuzindi zose izindi zose urareba niyi ngiyi imaze y'iminota y'amasaha 2 wenda ndi gutegura iyi video urabona ko iri munsi iyi ntabwo iri pinned urumva tandukanya post pinned na post ba publishinze wenda uwo munsi cyangwa se kokanye ibyo bintu biratandukanye post pinned ni post ibiri nko kwikise ni nk'itangazo nkuko ushobora gushyira nka application wenda ya phone cyangwa se ya message hano kuri screen handi ho na ufungura telefone ugahita uyibona nabyo ni nka ko ugomba kuba bimeze ugomba kumenya ngo buri wese ukinjira kukureba compadi iyi post ayibona mu za mbere turi kumwe ubwo tugiye kuyikorera like like ngena rero amaze no kuyikora turi kumwe ubwo nawe urayikora gasumutuku mu gukora repost ubwo nakandi ka kabiri tugiye gukora urakana dora kagashe aka kantu do murakabona aka ka repost nicyo kavuze ukimara kugakandaho baraguhereza guhitamo nyine niba ari repost dore ngiyi uyikandeho turi kumwe ukimara gukora repost guta ubu post wamaze kuyikora repost byarangiye tugaruka twumve indi step kuno batubwira bari kukubwira ngo step 3 copy your Twitter link and paste it below ni ukuvuga ngo iriya post dukoreye repost turi kumwe iyi post dukoreye repost hano nkuko mubona amaze kuyikora repost akakabicyatsi hari link cyangwa se hari post nkoze ngewe kuri konti yanjye ni ukuvuga ngo mba mbasharingiye kugira ngo rero babimenye ko mba sharingiye ngomba gushaka link ya post na sharinze nkayibaha ukiboneka ite rero urahita uva muri compadi murabona ko twari turi kuri compadi ubwabo
no twari turi tugaruke muri kote yacu yama yacu bwite bwite noneho noneho kuko amaze gukora riposti urakanda hano kuri kano kando kawe kagaragaza profile yawe murabona ko na All Mining Update irahari sinzi n'impamvu butayi followinga turi kumwe ukihagera ukandeho nyine kuri profile yawe kugira ngo urebe ibyo ufitemo ubundi ni ibiki turi kumwe muri kubona ubu tuvugana baranyereka ngo you reposted maze gukora riposti ya post ya compad murayibona ko iri hano hejuru iri hano rwose ewana ako kanya nyimara kubikora dore ngiyi murayibona ko yahisiza muri konte yanjye yavuye muri konte yabo iracyariyo ariko nanjye gukora na ishe yarinze ubiri kuri konte yanjye murabibona ko namaze kuyikorera repost noneho kugira ngo tubone post repainted cyangwa se link yayo ubwo turakanda he turakanda kakantu ka share mbangira ngo mbayobore neza step by step tukimara gukanda kano kantu ka share aka kuri ya post twa sharinze murabona hariho kuba wahita uyisharinga nko kuri WhatsApp kuri Instagram kuri Gmail he hose ariko twebwe ko turi gushaka link dore ngahaho turakanda copy link turi kumwe numara gukanda copy link uburabu kopeye link ya ya post wo wa sharinze ya compound uhita ugaruka muri application yawe yaki ya mining handi ugiye gukorera KYC bakakubwira ga step gakurikiyeho ngo ugomba kuipestinga ahantu bakweretse ndetse ukaza gukanda click verify button kugira ngo bikunde noneho barakwerekaho ugomba gushyira ya link dore ngaha murahabona ubwo ya link kuko nayikopiye ndayipestingamo nimara kuipestingamo dore ngi verify button iriho babi ibintu byose yabiri ku murongo mutazagira ngo nage ibintu babiri ku murongo numara kuipostinga urakanda hehe verify turi kumwe ukande verify numara gukora verify bo system itijya muri system yabikabireba YouTube nuza twita ya All Mining Update yakoze follow bahita babibona rwose niyo mpamvu bona bitinda guprocessing bahita babanza bakabireba bakareba ngo twita ya All Mining Update yakoze repost yakoze like yakoze follow ndetse dore na link ngiri abasharinze icyo giye babonye ko ibintu babikoze neza bahita bakuvivura na bindi bintu byinshi burabona ko ni ibintu bisobanutse biri ku nzira step by step turi kumwe ntago ari ibintu bivuga ngo uranyura hirya no hino dufasha ka step ka kabiri step ya kabiri arakubwira ngo join our telegram channel ubwo hano tugiye ku joininga telegram channel yabo ibari group ariko ni channel bari kubikutubwira ubwo icyo dukora turakanda nabwo twumva amabwiriza batubwira turi kumwe ibintu byose birimo amabwiriza bari kukubwira ngo join our telegram channel compad official channel muri kubyumva bari kukubwira ngo copy your telegram username and paste it below nuvuga ngo barakubwira ngo none uraza gukopia username ya konte yawe ya telegram izi mboga zose ngo ngo umubwire ngo urayifungura ute wakabaye uyifite barangiza bakakubwira ngo click to verify button to verify your process no vuga ngo ubwo tugiye kongera dusubira inyuma turi kumwe kugira ngo utaza kwibeshya nawe babwiye ngo hari abantu babiyitirira ibintu byose turabinyukora tunyize muri application yabo uragaruka kuri profile yawe turi kumwe mwihangane video ibe ndende ariko naribi uze hano handitse help and support turi kumwe numara kwakanda urakanda telegram dore ngiye iriho bayidusabye aha ni urahita uhinguka muri telegram yabo bira loadinga na handi na yandi merekezo biri bukujyanemo bira kujyana muri telegram yabo ya yindi iri official nyine nkuko bari kubitubwira turi kumwe na yindi nzira benda kukunyuzamo ubwo tugiye gukora nkuko babidusabye badusabye kujya muri telegram tugafollowinga tukinjira muri telegram yabo ngiyi compad official turi kumwe ubundi wamara gukora join ngiye murabona namaze kuyjoininga kera ibintu byabo byose mbabikurikirana kugira ngo mutazabura amakuru hano nubonaho hari mute umenye yuko wamaze kuba followinga ngiye namaze kuba followinga wowe uraza gusanga hano hari ijambo ngo join aha harabahanditse ijambo ngo join uri kandeho numara kuginjiramo ubwo turongera dusoma ibwiriza kugira ngo mbibutse hataza kugira ngo umuntu hataza kugira umuntu uvuga ngo ni nagabyibuka bari kutubwira ngo ibwiriza nanone riravuga ngo ukimara gukora follow turi kumwe ukimara gukora follow bari kukubwira ngo copy your telegram username and paste it below nuvuga ngo ubwo tugiye gukopia username ya konte yacu ushobora kubona na yizi mu mutwe nkanjye ndanayizi ariko dore ubwo ubona username ya telegram yawe urakanda hehe urakanda kuri buno bukoni butatu butambitse murimo murabubona
kuri Telegram yawe. Numara kubukanda urakada profile yawe kugira ngo uyirebe. Ibintu byose babisobanutse rwose mwokabyaramwe. Mutazagira ngo ibintu nago ibintu babisobanutse. Ibintu byose babisobanutse. Numara kuyikandaho dore username yange. Arobase sesojo. Murabona kiriho je naranayicreatinze nawe uri gukreatinga Telegram urabizi ishyiramo wowe ugeyo urebe niba ari na nimero ya telefone niho niba ari izina ryawe ririho niba ari yo wa creatinze niba urayeditinga uyeditinga mbere yuko ukora KYC ya compad kugira ngo uze kuza kujyayo uyisangeyo murabona barakutubwira ngo ni arobase sesojo iyi ndayikandaho nyikopiye murabona ko namaze kuyikopiya uko yanditse neza cyane namaze kuyikopiya iyo maze kuyikopiya copy turi kumwe iyo maze kuyikopia nkuko muri kubibona na yikopie ugaruka muri application yawe ya mining ha handi tugiye gukora nuza murabona baduhaye gushyira Telegram username murahabona tuyipastingemo uko babidusabye dore ngibi nitumara kwishyiramo ubu turakanda verify kugira ngo barebe mbibutse ko iyi verify na kindi maze bo bahita bajya muri nuza muri konti yabo bakareba kuri Telegram yacu official channel hari hi Telegram yitwa sesojo ifite arobase imeze kuriya iyo babonye ari byo nta yandi mananiza bahari dore bahita bakuvivura ni ibintu tuba dukora kuri konti zacu mutazagira ngo tungo tuba twagiye ditinze ngibiki video ibiri live ewanda ibintu byose mayobora kandi ku kandi step by step ubu hano nange mba ndi kubikora kuri konti yange tubamaze kubona yuko twita yabaye verified ndetse na Telegram yabaye verified ubwo tugiye gusoreza kuri email email nayo turakandaho twumva amabwiriza batubwira turi kumwe bari kukubwira ngo email containing the verification code has been set to your email ubwo ngiye ngiye kwihuta nje kuzana code kuri email yange dora ya masegonda taracika turi kumwe aya masegonda uhugiye ukandaho gusa bahita baguhereza agakode kuri email ibyo nani bisanzwe na utabizi ibyo byo kuzana code kuri email ibyo ubundi steps bazigoye cyane zibazisabanga abantu tubayobore neza step by step niziriya turi kumwe murabona ko compad yamaze kunyandikira muri kubibona compad yes ndakiye kari nayo niyo eh compad dore ngaka gakode kabo nka kopie utanguranwa na yamasegonda nyaboneka aya masegonda yagucitse utaragashyiramo ubwo buri kwihombya ukimara kugapestingamo urakanda verify code turi kumwe ukandeho numara gukandaho code kuko ibitarate gihe A1 verification yitiba successful nkuko mubibonye hano hasi ibintu byose bigeta bigenda neza ubwo twita ndayisoje Telegram ndayisoje imbere yanyu email ndayisoje imbere yanyu utuntu kukandi akantu kukandi akantu kukandi ubwo abantu mudafite Telegram mukaba mudafite X sinzi ibyo mubere murimo ibyo ni ibintu banaragiye mvuga abo tumaranye muri Romaine Update mwarambi babwira niba udafite twita nugire Telegram nuzibwire uko uzajya amafaranga ya mining muri kino gihe kuko KYC dore ni gukazi korwa zirashasaba X zigasaba Telegram email yo nawe utayifite ndabashimiye rero nizere ko mubonye ukuntu KYC korwa step by step ubwo abakenera link bashyashya ba mining link muresanga muri description y'iyi video abari muri group ya WhatsApp bo barabizi link bahita bayibona mu bambere video ibayobora ni iyi ngiyi ubwo KYC yamaze kuba verified byarangiye nta nibindi bintu byinshi ngo nyene ngiwe ibintu ndabisoje ubwo negereje phase 2 turi kumwe ubwo nawe inzira ndarekuyoboye neza step by step kakantu kamwe kava ku kandi kajya ku kandi yabantu mutarutse ama video sindi kumwe namwe turi kumwe ubwo ahasigaye no kugerageza amahirwe abafite X mwirinde kubicokoza mubanze murebe video neza ndabashimiye ngize ni ibihe byiza kuri mwese mukore subscribe mukoresha kuri bagenzi banyu ndetse na like kuri video na ma comment kabisa mwerekane ko video yabafashije ibintu bekagenda neza ndabashimiye rero.